Hello? Meze bite se? Ni Nzabiri, man. Yego, Nzabi. Ese ko nabonye unyandikira ngo nze musure, hari akantu se? Eh. Hey, nzane noneho na famille. Nta kibazo rwose, wabazana. Hari ikibazo? Okay. Nese hari icyumba ku buryo umuntu yanarara amazi? Areba nyine, abantu baturutse mu cyaro ntabwo baza ngo barare batashye. Ahantu mba se? Njyewe mba muri apartment ikomeye cyane. I want problems cyane always. Rwose wabazana, ntacyo bitwaye pe. Okay. Sawa, reka mpite nze. Ariko se uyu muntu umbwiye ngo nzane na famille koko, n'ubuzima bwa Kigali mwizere? Oya, kamanze njye kureba aho hantu uko hangana, ntazamuzana ugasanga bimbanye ikibazo. Njye ndabizi, ntabwo nabona uko mbagenda. Reka njye kureba. Gusa aha hantu niho yari yambwiye kweli. Sha rwose, nubwo mba muri ghetto ntoya, sha ntabwo byavamo pe, nanjye ubwanjye ndabona ntabikwivamo. Reka nkomanga, ariko ubuse n'usi umuzamu urimo ra? Ko yaba agiye gukira kundusha abaye afite umuzamu ra? Reka nkomange ndebe ko ari we waba urimo. Amayi ntabwo ko turashize none. Nzabi. Komera. Yewe. Urahageze? Si urw'umwe kabisa, si urw'umwe noneho aho ugeze. Ntahangaha. Sha naha pe, nese ubu wambwiraga ngo nzane famille? Aho kwigwamo se ubu cyangwa uryama Ni amabuye? nini cyane. Kugira Nini cyane. ngo Ni nini ni nini cyane. Intebe ziri Urabona hari he? ahantu ihuriye n'iyawe? Intebe ziri he? Ngombwa se ndebe hano si kwicara. None si iyo famille, ababyeyi murangana ku buryo wenda njyewe naza nkicara aho mbura n'ababyeyi se? Aticara, ntabwo yabura aho yicara. Yesu. Yakwicara no ku Barare mukeka. he? Yakwicara no ku mukeka. Barare he se? Mfite matora. Niyo muzarara naho? Cyane ngo ndara hano, mba nagiye ku kazi. Baba bagiye ku kazi? Muri joro ngewe. Ubwo rero nibo bazaba bayisigayemo. Ni ku manywa se ntibazajya bagenda, bazajya birirwa. Genda. Njyewe ubu ndumiwe, iyi ni apartment wambwiraga se cyangwa ntabwo ari yo? Iyi ngiyi nakubwira. Cyangwa ufite, ariko reka ndeke kuvuga gutyo, wasanga ufite iyindi ahari aho utekera da. None se, kamanze nkubaze. Mbere y'uko uza gusebya apartment yanjye, uvuye he, uri kujya he? Uvuye iwawe uje kunsaba icumbi, none utangiye no kugaya. None se rega mu muco wa kinyarwanda tuba Mu muco wa kinyarwanda iki? Tuba Umuco wa tugomba Kinyarwanda iki? gushima no kugaya. Rero ntabwo nagushimira ibyo udafite. Bivuze ngo uranenze. Ntakunenga, kandi ikindi Ku nzu kibazo yanjye. Ikindi kibazo, ko wambwiye ngo uba muri apartment, iyi niyo wambwiye? None uri kubona ari ikiraro? Sha, sibye n'ikiraro n'inka ntiyabamo hano, kereka za mbeba za kizungu. Ushaka iki? Ushaka iki? Si icumbi Ariko ushaka? basigaye bamuga si ko numva umbaze ngo nshaka iki, ibyo twavuganye ntabyo uzi. Icyo twavuganye ni ukuguha icumbi, kandi icumbi Njye nande? Wowe na famille yawe. None? None iki? Si wowe utabazanye se? Genda ubazanye. Yewe, iryo wiziritse aha hantu ntabwo Uri ibiryo nahaba. wiziritse koko. Ngiryo niryo zina ryanjye ubundi, ariko akenshi banyita Nzabiri, ariko ibyo tubireke. Sha, njye aha hantu sinahaba pe, reka reka rero. Ntabwo wahaba. Ariko uri n'umurezi, Imana turareba ukuntu wanesheje umutwe. Ukangutira no mu nzu yanjye wowe. Takase, twara n'imvomo zawe wa murezi. Genda ujye kurara muri biriya biraro byawe n'ibindi.